ako nawe tukugarukeho ngabo tuvugishe ukuri ngo ibaze impamvu nahuye nawe sikubera ati nabaye inshuti n'indaya ninde wagutumiye se ntabwo utereta sinzi umukobwa n'umutereta nimba unatereta ntabyo nzi urimo uratambara ashaka guteza abantu ni ukuri mu mahirwe ya kabiri umuntu apfa kuba arimo umwuka ese ideya ujya ubona utazicuza ntabwo uzicuza sereka mubaze hagurutse umusore udafite amafaranga ariko ufite urukundo nyine ukorera ufite vision ntabwo wamwemerera namwemerera igeze kandi igihe cyo mbashaka icyangombwa ni uko dukunda rukamu amafaranga urukundo no kudakora ubwo yabanza agakora nyine akazanzaho yarabonye amafaranga shadi yanjye nyamubona uzapfa nabi kandi uzicuza nicwa n'ikizi icya mbere ubwo dukundana mu mafaranga nkiyitaho meze neza sibyo buri muntu nyine nta muntu waza kuntereta nta mafaranga afite si njyewe utaha amafaranga kuba ntameze neza reka reka mbese urumva we nta hantu twajyana kubera ko njyewe ntajya nkura ibisaza n'ibisore bikuze ariko uzi ko ubwo ari uburaya erega ntabwo wabona ni uburaya reka reka abakwiteza ni nkabura busore bwawe imana izaguhura imana sizampanira iki uzumira yaremye abakobwa n'abagabo kugira ngo bahuze ufate umusaza afite urugo afite abana yitaho bangana nawe ndetse si urukundo rega dukundane ntaragukunda icyo abagushaka kandi aba amafaranga aguha amafaranga nyine no se agukunda yaguha amafaranga agukunda ntabwo yaguha amafaranga ariko uriya musore yarakuroze uriya musore wawe isaramuza bafite urukundo urukundo se ni iki urukundo ni iki urukundo ni iki urukundo kuba umukunda ukamuha umwanya icya mbere ni amafaranga agira amafaranga niyo ujya ureberaho erega nusu twakundana utabona amafaranga tukaba dukundana nawe tuvugishije ibintu byo gukunda abakobwa ibaze turakurana twese sibyo dore na n'ubu tuvuye ku kazi ariko uyu mujeni ibintu byose abakobwa wagira ngo nibakore uzikora uzahise kumuhamagara yose ubundi gukunda abakobwa hari ikibazo kirimo abana nyine ikibazo kubakunda nta kibazo ariko bamamazeho wowe kuri umushahara wakira utaranagera no kuri telefone ariko se niyo nzishaka amana ntabwo uzishaka none se nimba utazishaka nanone uzashaka abakobwa bose bari muri Musanze ariko ukigira nayo sevinga amana nyine ugira una sevinge unagire mana umuntu icyo sevinga n'amafaranga ukabika ugapanga uzajya ukoresha nibyo ariko nyine neza yose ntakonsomera ako nawe tukugarukeho ngabo tuvugishe ukuri ngo ibaze umujeni utazi gukoresha utagira akawunti kuri Instagram ntabwo utereta sinzi umukobwa n'umutereta nimba unatereta ntabyo nzi ibaze umuntu utazi iraha ry'urubyiruko ntamenya aho byabereye utamenya aho byabereye ngo asohoke banaterete wenda w'umwana umwe ariko amufite amutereta nturya ibyana ntugira iki ntabwo no kucupa abana kuko save irahari sava uruwanyuma nose umuntu ntagira account ntazi gukoresha ntakoresha imbuga nkoranyambaga ngo ni ibya sitani ngo ni ibimenyetso ngo ibyo ngibyo ni ibimenyetso byo kuzima ntabwo njya bikoresha ngewe icya mbere yemeye ku mashopo na savings mbese amafaranga uzamaze dusevinga ku bw'imiryango yacu nabo tuzabana nabo none ntabwo ushaka no gutereta wasi ngo uzagire umuryango uzahura n'umukobwa uhita umubwira ngo tugende igihe nihaye nikigera nzabikora ngewe nzateresa bitamushyira mu maso ariko nawe tukugarukeho urukundo rusapotinga amafaranga nta mafaranga nta rukundo ubundi sinaba ngushaka yigeze nese ubu ngiye ko ngenda ugira ijana bagira amafaranga ajyamo ariko bazakongeraho n'ibirwara azaguha ijana aguhe n'indwara ntabwo byakunda ariko diya wari uzi ko hari abana baba batajya ku ishuri kubera mwebwe amafaranga yakamwishyuriye minerivare akayavuma none se narababyaye kuko nari naribajije impamvu nahuye nawe si kubera iki nabaye inshuti n'indaya ninde wagutumiye se nimwe mujya muhemukira abandi bana ntabwo nzagaruka kugusura diya ntukagaruke maze ndebe mani icyambere ngo tereta kandi mani
mbese byane birakwemera ngo pe asema gihe umufuto uvuye kuri ngabo ntaza mu ngewe uzi ibyana ndya njyewe n'ibanga rikomeye ngiye manda byahehe si byahe uzi wanyira nka wese ntabwo mfite icyana hari ikindi njyewe ndatereta abana njyewe nyine icyo nkora ni ukuvuga ngo mfite umutima umwe nimba nterese nkirita umukobwa apana nkawe uyu murahuye umuhaye umutima uyu murahuye umuhaye umutima ugasanga ufite abakobwa nk'ijana njyewe ndatereta akamaro w'umukobwa ntabwo naba uwa nyuma nkawe nimbikora bizahita naba uwa nyuma sinageza hawe nakubeshya urakabije kandi agiye ubwo uvuge hakiri kare tujya kuvuza mani ngabo dore turi inshuti niba nanjye nyine ntereta umwana umwe sibyo uwo mwana umwe ni nako biba bigomba umuntu uri rero agomba gutereta umwana umwe nimba nk'umuntu ari mu kazi dore ibyana byose biba biri kubizanira nyine njyewe mfite uwo ntereta niyo mpamvu mbyanga ariko ubu wanyuma mwana Faustin dore mukuru wawe ntabwo ari mukuru wawe sikari we wanyenda gasa grand frere Sundi, kiri gute? Tugite pete. wasuje abashuti banjye oya mane nzareka itabi ariko yabona akazi ndi wabona Tabi ngiye wa mukarita songura gita. rata grand frere rata abaje bihore tuzi ko bana n'abanyuma se urabona cyane cyanyu hari discipline bwe Tudupeti mamuziranye. cike mane ntabwo mwansibiriza grand frere ngo mbemerere Ibi ni bipeti bitajya byubana abantu bakora. Ibi ntabwo bijya bibona ko bibona ko na nyine izi inshuti zanjye turakorana ku kazi cyabibona bihagaze ari binini bikagira ngo biradusomje. Petit frère, sindi ndanywa kakawa rero ngenda nywa kakawa. Shira gusangira gakawa mwana. Shumira. mbona uri kukamena ikawa mufuka vani Oja peti nkuru zakura ryari ma. ese ko nakubwiye ko ibintu by'inzoga ntabibamo nk'ubu ukaba warumbeshye ngo ni kofi ngahogaze ko kofi uba wayifashe ukayishyira mu gakombe kayo warangiza ugashyiramo icyuma gusa ubu ngubu nabyumvishije kare nyine umwuka urimo uratambara ushaka guteza abantu man Imana ry'amastrate abo. ushaka Kandi kugiteza meze nabi nacyo. cyane nkavugana mani na grand frere ngo namwe mwibizemo nubwo turi inshuti ratambwira ngo nguki Nta kibiri ufite mari kunyukara. grand frere nawe amafaranga yanjye yose umaze kuyamaraho Mari babyagora ipiti. ese rero subundi man ajya wazamushaka ushaka nga Maye kibiri mani beni uzamushakira akazi ntabwo azabivamo Akusha mwabakaritasi. Uzamushakira ngo mu bya petit frere na Oya. grand frere okay ngaho komeza imbaraga yawe ariko uze gutaha Subiza. Amecha bayinga ngaje mani. ubwo nyine musigarane oya ntabwo grand frere zo gutaha kare Ari yaje musaza. kandi akwemera saa Faustin, mani origi yanjye kabisa. Yawa. Ntabwo uri nka cyangwa sister ahubwo sister njye aba yamaze yankuye yandanye. bose nawe uba wankwereka nawe ajya gukura nyine ariko burya mana yanjye inda yabyaye yasubiriye kubona mbyara abana batatu bavukana bavuka ku mubyeyi umwe ariko nkaba mbona nta n'umwe uhuje n'undi umwe yaragiye ukwe undi ajya ukwe nta kuvugana nta mbese sinzi ukuntu bameze abana banjye ni kare uje kundeba nta turimo ndikora inshuti y'umuryango isimo gucana ku bundi avanga kandi buryo mwaramutse ariko ngeze hanze y'urugo numva usa naho kwitunganya ni ikihe kibazo cyari kiri nari ndi kwitunganya uzi ko mfite abana batatu mfite Muhinde nkagira Faustin nkagira na Diane ariko mwabo bana bose ko mbafite ntabwo bahuje imitima umwe aba ari ukwe undi ari ukwe noneho Diane baragenda akirarira mu mageto y'abasore naho Muhinde we rwose we yarananiye burundu ariwe mfura yanjye mfite n'umugabo biterwa n'iki nanjye ntabwo nzi ikintu kibibatera kugeza ubu nanjye ntabwo nyizi
Diane we noneho aragenda simenye iyo ari, akaba iyo ngiyo iminsi 2 iminsi 3 ntazi iyo ari, ariko Muhinde we nubwo agenda ntiyiragire k'icyo, aragenda akirirwa iyo ngiyo, ariko byagera nimugoroba nkabona aratashye, nta munsi n'umwe ndamubura hano mu rugo, ahubwo bashobora kuba baranamuroze sinzi, ariko Muhinde ashobora kuba yaranarozwe. bose barakunaniye, nta n'umwe ubona ufite imico wenda myiza ku buryo wabona ko nyine numvaga bose uvuga ngo nta mwana n'umwe nyine ngo ubasha kuba wakumva nyine ngo ubasha kubona ari umwana muzima. Bose barakunaniye, bose ntabwo bananiye, ntabwo basa naho bahuje, kandi ababyeyi ni njye ubabyara, se n'umwe na nyina n'umwe, n'injye nitwe tubabyara, ariko ntabwo bahuje. Usanga umwe afite ibitekerezo bye, undi afite ibitekerezo bye, ariko noneho Faustin agerageza kugira ngo abiyegereze, ari mukuru we, ari n'uriya bucura, ariko ugasanga bariya ko ari babiri ntabwo bamwikoza, kuva ufite umwana umwe upfa kuba yakuguyaguya hano hanze, ibyo bibazo birahari, sibyo? Fatira aho ngaho nta kibazo. Nzagerageza ndebe uko byagiye, uko bizashoboka. Subu ko hari moteri bafunguye kandi hakaba hari igisaza gishaka kunsohokana, ndagira n'amafaranga mfite koko, kandi ariko nabona ibihumbi mu bashiri banjye. Oui. Meze neza baby. Wese ndakomeye pe. Wese byifashe bite? Ibintu urabona ari utamu. Nyine byagoranye, nari mfite akazi kenshi. Akantu ushaka? Kunyaka. Ntari binimba ngafitiye ubushobozi ndakaguha. Kukubwira ngo ibihumbi 40 byonyine. Ese ugiye kubikoza iki? hari ahantu nari ngiye kujya kandi nari ngikeneye. Wari ugiye kujya hese ngo nguherekeze nyuma y'akazi, nimba uri bugiye nyuma y'akazi? Ngiye kujyayo aka kanya. Birihutirwa cyane se? Birihutirwa. Uraza kuyatora iwanjye se cyangwa nshaka ukuntu nyishyira kuri fone? Cye ku telefone? Nangwa se ni iyi ngiyi cyangwa ya yindi iherwa na kangahe? Iherwa na kangahe ko nzi ko mfite nimero zawe zigeze nko muri 2 ra? 3 imwe? Hari ibindi ndaje nyagushyirireho. Sawa baby. Yes, hello. Yego. Neza hose mu gutuma. Ono kuma mali ya kwatete. Umaze kimwe tamamaga. Chama tera chara sikyo no tamamaga kabisa. Zishirika amafaranga ari menshi ra, ugiye kuyakoresha iki? Nimba amafaranga ari menshi. Ugiye hagana hese ku buryo niba utajyanye mu ngeso mbi bimenye, cyangwa ugiye kuyakoresha nk'iki kugira ngo mbone ko yakora inyabona.
barwaye ibishira nta kintu nakwima ngifite kabisa reka ndebe ukuntu bikurikirana ahubwo se ndashira kuri nimero ndashira kuri namba Eze karindwi 9 52 ndabona nyifite nari biningiye sinibona nagize gushira ande mafaranga ngereka ko shira 5 ejo bundi kanyohereze nari Hello. Ni sawa baby. Ni Diane. Diane, usubire kunyibwira ubona ko nimero yawe naba ntarayanditse. Magira ngo wanyibagire. Ntabwo nakwibagirwa baby, ntabwo nabikora pe. Umeze utaba. Shasi wewe ko wanyenze mwana. Ubwo nakwanga bigakunda. Wallahi pe waranyenze. Iyi minsi yose ishize. Abo nabikora ahubwo. Yego baby. Akamenya ko kukubwira. Hagati se baby. Wangurije 30. 30. Yego. Okay baby. Urabizi se? Sikuri ya nimero se? Ni ya nimero yawe? Yego. Msema Sibona ko mbyise none ko wabyitse kare byagenze nyine kuva abaganga nasoje n'ubwo nyine ndani kubasoza niyo mpamvu nabyitse kare ariko uyu munsi ni off ahubwo se mama uyu munsi wabyitse nkaza kugutekera ikibazo mwana umunsi urantekera uyu munsi nyine wumva ndi off nta kazi mfite ntekera neza ahubwo se urifuza kurya iki uyu munsi ntekera ariko mama araza kumpatira ibitoki pe murabimpatira ariko karitsiye ninjye yica ibintu byose mu gikoni ninjye uraba ushefu nyine ndabiguhatira ariko uyu munsi karitsiye yose yitwiye karitsiye gitifu niwe uraza kwiyama ubundi hazaga mu mudugudu ariko ubu ni gitifu uri buze kwiyama mwana wakiremo twaturumbutubona cyane mama mva ndadushyiramo uturumbu tw'abasilamu njyewe sama onje se n'amataramusini n'amaki byose umva uva ko nta butetse bwawe ntabwo ari taramusine n'imagi ntabwo ari taramusine ariko icyo nzi cyo ntuza karitsiye ndayica uyitwiki ndayitwika ahubwo se Diane na n'ubu ntabwo arataha reka Diane aracyari hirya ntabwo arataha ariko uri hano ihinde bararyama mvuye ku kazi n'abashuti banjye tugahura ngari kurya rege ngari kubaza imihanda ngari kwitumika ngari gupampara ngari kugira iki ngo niji ngarafata ngarashona ngaradoda ibintu nanjye ubwanjye mbanama uramwana wanjye yamaze kumenya ahubwo mami ndagutekera ibiryo ariko nankorera ka cyayi harasa nta karimo kashize urumva ufite ubusambo ibanza n'akarakaranze Yesu we kuki namenye ko imyaka yo kubwirangira koko ubu ngubu Emerance yarashatse ameze neza n'abo basore bose nakuraga amafaranga barishakiye mana koko iyo menye iza nyuma koko mana we Emerance wa musore namwangiye buno barashatse bameranye neza bateye imbere abasore nakuraga amafaranga ntibakinyiteza nabo bashatse urugo nabo abasaza babonye abandi bana banduta si ubwo kuko umwana kukibimera iyo menya ko awagihugu kwamfasha niyo nabona basi n'urw'uhume niyo yaba afite umwuka akaba ari umukene namukunda nanjye tukazagera kuri ubwo bushobozi n'ayo mafaranga nifuzaga kuri bariya basaza twazayageraho kandi ariko nanjye mubonye Emerance nawe ubona ameze neza kandi najyaga mugaye
man ni ukuri mu mahirwe ya kabiri umuntu apfa kuba arimo umwuka